tekereza umunsi uzaba ubyuka ukamara ibyumweru bibiri udakandagira ku kazi kandi business yawe ikakwinjiriza amafaranga, ibintu bikagenda neza rwose. Si byaba ari byiza bibaye vuba? Yego. Uyu munsi rero ngiye kukubwira formula ushobora gukoresha ugatangira urugendo rugeza business yawe ahantu yikoresha, ukagira abantu bakora bakaza bakakugeza ku nyungu kandi utashyizemo ingufu nyinshi cyane wowe, ahubwo business yawe ikakungukira ku buryo ushobora no kujya kwitangirira indi ku ruhande. Ibanga riri hehe mu bakozi n'ukufata abakozi? Ngicyo tugiye kuganiraho muri iyi video. Niba ari ubwa mbere wagera hano, kora subscribe, duhure nyuma y'aka kanaka. Ngwayikaze, nge ni Didier Joye, hano tuganira ibintu byinshi bitandukanye, ubuzima busanzwe, donc ibintu bijyanye no kwihangira imirimo, amafaranga, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ubusanzwe njyewe ndi rwiyemezamirimo, nkora ibintu bitandukanye, na hano n'ibyo ngibyo tuba turi kuganiraho. Uyu munsi rero ikintu nshaka ko tuganira nk'uko nabikubwiye, ni ibanga ryo kugira ahantu business yawe yikoresha, ukaba udakeneye kuza ngo ucunge abantu buri gihe, uri gukora buri gihe. Iryo banga riri hehe? Ni mu bakozi. Abakozi bawe bashobora kuguha umusaruro ugatuma utazigera usubira wowe ku kazi ngo ujye wirirwa ujya kubacunga, ariko biva muri wowe ntibiva mu bakozi. Abakozi ni wowe ubarema bigatuma baba abakozi beza, ukamenya nyine kuzana beza bari buguhe umusaruro. Ngiki cyo tugiye kuganiraho rero uyu munsi, ni gute ufata abakozi neza bigatuma baguha umusaruro mwinshi ku buryo ntushobora none ku bareka rwose business bakayikoresha wowe udahari wicaye. Ikintu cya mbere ni ukuganira n'abakozi. Kuganira. Kuganira rero bisobanuye iki? Akenshi aba boss, iyo uri umuboss, ugira ikibazo cy'uko igihe cyose niwicarana n'umukozi, uri bujye kwicarana nawe agahahamuka, agahita yumva agize ubwoba, akavuga biragenda gute. Jya rero urema ikintu cy'ikiganiro ku buryo umushimira ukanamunenga ibintu adakora neza, ariko ntabyumve ko bimuteye ubwoba cyane. Ibyo bituma iby'umunenze agenda akabishyira mu bikorwa, n'iby'umushimiye akabyishimira nyine akagenda akabikora. Ikintu cya mbere wacyumvise, kuganira n'umukozi waba umushima waba umunenga, ukamubwiza ukuri kandi ntumubwiza ukuri cyane umukanga ku buryo aguhabuka. Ni icyo ngicyo. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, igihe uganira nawe jya umubaza ibibazo bihari. Sibyo. Akenshi aba boss iyo utangiye company ibimeze nk'umwana wawe, uba wumva uyizi neza ku buryo nta wundi muntu ugomba kuza ngo akubwire ibintu bibi, akumva ikintu gishekeje utaruzi. Uzi ko umuntu ugeze ku kazi kawe bwa mbere, kuko wari ubwa mbere ahageze, ashobora kuza akitegereza agahita abona ikibazo gihari. Ugiye kugira ngo ndikubeshya, reka nguhe urugero. Wigeze ubona ko akenshi mu mazu tubamo, iyo uba ahantu mu nzu hakaba nk'ikibazo hakaza nka imidite mu nzu igatuma haza impumuro mbi, kuko uhaba buri munsi ushobora kutigera wumva ko iyo mpumuro ihari. Inshuti yawe yaheruka gakeri kaza, wenda tuvuga imidite yaje ahantu inyuma nk'inyuma y'akabati cyangwa ikindi kiri kavuga hano hari iki gihari, habaye iki, uri kubyumva? Ntabwo wahita umutwama ngo inzu ni yanjye, ngo ngiye mba ndikumva ko nta kibazo kirimo. Oya, urashitangira ushaka ikibazo. Nuko rero na business imeze, ntago wowe kuba waratangiye kampani yawe ukaba imara imyaka myinshi bivuze ko uzi ibintu byose. Oya, jya ubaza umukozi, umubaze ati ko wirirwa muri aka kazi kanaka, nta kantu uri kubona katagenda neza, akubwiye igisubizo kandi umureke icyo gisubizo akubwiye agishyire no mu bikorwa. Ntuba ari wowe nyine uhita ufata umwanzuro hanyuma umubwire uti okay, nkurikije uko ndi kubyumva genda ibyo bishyire mu bikorwa. Ibyo bituma nyine cya kindi wamuzaniye agikora. Hari ikintu nkunda kuvuga Steve Jobs yavuze, yaravuze ngo ntago tuzana abakozi bafite experience, bazi ubwenge ngo tubigishe icyo gukora, ubwo urabazana ngo bakwigishe icyo gukora. Rero jya umuhaye mahirwe umureke akwigishe icyo gukora. Ikindi kintu cya gatatu, noneho igihe cyose bishoboka jya wiga gutanga inshingano ukareka n'umuntu akazikora. Mu cyongereza babyita delegation. Ntugende buri gihe ngo umaranye umwaka n'umuntu imyaka ibiri ngo ntumugire na rimwe icyizere cyo kureka akikorera ibintu. Mu kinyarwanda bacu umugani ngo ijisho ridahuga ntirihaka. Reko byumva, utekerezeho, ijisho ridahuga
ntirihaka. Ni ukuvuga ngo igihe cyose umuntu umuhoza hijisho ukamureba ntumureke ngo genda ukore unzanire raporo. Ntago azigira ashobora kugukorera igihe kinini. Igihe cyose nyine mu mutwe wari udapfuye ndapfuye bose araza arangwaho. Ariko guhaka neza nyine, guha umuntu akazi neza, nuko mu Kinyarwanda bakoresheje ijambo rikomeye guhaka, bisaba guhuga, ugahereza umuntu inshingano, ukagenda, nawe akagenda agakora ibye, akakuzanira raporo. Hari abantu bakunda cyane cyane muri munako muri kampani zo mu Rwanda, mu tu business dutoya dutangira, twose turacyari dutoye. Ukavuga ngo azanyiba, buse ningenda, ishyiraho ingamba, sibyo? Uvuga uti uyu nguyu yacunga ibi, uyacunga ibi. Uyu nguyu abari gukora aka kazi, bakishyura uyu, sibyo? Ntushaka gukoresha abantu babiri. Ariko uhuge, sibyo? Ushyiraho ingamba mu bwenge, umukozi wawe ntabone ko nyine ari ukugira ngo atakwiba, ariko wihugenze, sibyo? Ntuhore uri gucunga umuntu. Ibuka, ijisho ridahuga ntirihaka. Uha umuntu inshingano, umureke azikore neza, neza rwose utamuhagaze hejuru. Huga kugira ngo uhake, sibyo? Ukoresha umukozi wawe neza bisaba guhuga, ukamureka agakora ibyo akora. Icyo gihe nibwo azaguha umusaruro. Rwose ntugahore uhagaze kugakana abantu, bari kuvuga ngo ubuse ko ari kundeba kuri kamera, oya, ibyo ni bibi. None ikintu ukindi ugomba gukora cya kane, juha abakozi bawe ibihembo, sibyo? Ibihembo burya reka ntago ari amafaranga gusa, sibyo? Gikoresha abantu ntibirangiza, ushobora no kugira ukuntu bagurira akantu kuwa gatanu mugakora agapati ku kazi. Umuntu wakoze neza mushime, muha agashimwe. Hari abantu bizihiza ama birthday babaho, muyikorere ku kazi nyine, niba ibyo ngibyo byemera wumva ko ari ngombwa ko mubyizihiza. Ushobora kuba ufite kampani iri gukura, ukagirana amasezerano wenda n'ikindi kigo, mukagira ibyo mugifasha nacyo, cyo kibafasha. Niba ari nka hoteli, bahereze membership zo kujya koga, ubahereze membership za gym. Yego, gira ikintu w'abakozi bawe. Ikindi niba wungutse, kuki se utabishyura? Abazungu bagira amategeko yo kwishyura abantu ukwezi kwa 13. Iyi nawe ushobora kubikora, ntugakunde amafaranga cyane. Iyo uhaye abantu ku mafaranga nabo bagukorera batizigamye, sibyo? Ushobora kutamuha ukwezi kose, ariko niba uri kubona mu mwaka warungutse, gira akantu muha, sibyo? Agashimwe kamuheta, umubwire uti fata amafaranga kabisa, abone kuri konti yagezeho. Icyo gihe nkubwije ukuri, abakozi bawe bazagukorera neza neza kandi nabo bishimye. Gusa ikintu gikomeye muri iyi video, ijisho ridahuga ntirihaka, ntukazajyeho uri gucunga abakozi bawe. Niba ari ubwa mbere rero wagira hano ukaba utakoze subscribe, ndakwinginze kora subscribe, ukande kuri iyi video iri hano uyirebe. Ikindi niba hari n'indi video uri kubona hano hafi yanjye igushimishije, yirebe. Ubundi turane muri video ikurikira. Ciao ciao, bye bye.